Ikaze kuri umuyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko. Nari narabigusezeranije ko ubutaha nzakugezaho insigamigani igira iti siwe kamara apana Kampala ya Uganda. Ikaze rero kuri umuyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko, uri kumwe nanjye Jean Daniel Sindayigaya eke JDS. Nyuma yo kubagezaho urupfu rwa Ruganzu Ndori wishwe na biti bibisi, dore noneho uko ibisumiza arizo ngabo za Ruganzu zabyifashemo shebuja amaze gupfa. Aha umugabo Kamara yagize akamaro, ari no hakomotse uyu mugani ngo siwe Kamara. Siwe Kamara uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu wangirira gukora icyo abandi bazashobora, nibwo bagera bati siwe Kamara, nimumwihorere abandi bazarukemura, bavuga urubanza. Wakomotse ku mugaragu wa Muvunyi wa Karemera witwaga Kamara mu ipfa ry'ibisumizi bya Ruganzu Ndori ahagana mu mwaka w'1500. Ibaze imyaka ishize. Kamara uwo yabaye ku ngoma ya Ruganzu Ndori nyine yari umugaragu wa Muvunyi Karemera, akaremajwe n'ibyuma mujya mwumva wari intwari mu bisumizi. Yabyirukanye nabyo ibitero Ruganzu yateje byose yabitabayemo, yari intwari nka bashebuja. Nuko mu gitero cya nyuma cya Ruganzu cyo mu Musaho wa Rubengera, ari naho yaguyemo yishwe na biti bibisi, umurambo we ibisumizi birawuheka, mbese umugogo we, bakagenda babwira rubanda ko Ruganzu aberanye, mbese arwaye. Ntibigeze bababwira ko yatanze, ahubwo bamujyanye iwe ku mwugariro, aha ni ku Kigeme, ahahoze ari Prefegitura ya Gikongoro, ubu ni mu Karere ka Nyamagabe, harazwi aho ku Kigeme unyuze ku cyapa cyangwa se mwirondere. Bamutungukanye ku munyanzoga witwaga Rusenge, nawe bamubwira ko Ruganzu arwaye, mbese aberanye. Rusenge abaha inzoga baranywa, uretse ko hari abavuga ngo baranywa. Bamaze gusinda havamo umwe mu bisumizi abwira Rusenge ko Ruganzu yatanze. Rusenge yumvise ko shebuja umwami w'igihangange yapfuye, agwa mu kantu biramubabaza cyane. Aca munsi y'urugo hakaba hari igiti cy'umuvumu, akimanikaho arapfa. Ibisumizi bigumya gutegereza Rusenge biramubura. Bamwe bararyama, abandi basigara barariye umurambo wa Ruganzu. Bukeye mu gitondo babona Rusenge aho yimanitse, bahera ko baremererwa bikorera umugogo wa Ruganzu, bawujyana ibutangampundu, bawutabazayo, mbese barawushyingura, abandi baravuga ngo barawuhamba. Bamaze kuwutabaza bashyira nzira bataha ku Ruyenzi. Mu gitondo bafashamo bataha mu Ruhango rwa Mutakara na Nyamagana. Bukeye bahava ku gasusuruko. Ubwo bajya kwa Ruganzu iruhashya na Mara mu Busanza. Bageze mu Butansinda bwa Kigoma na Muyange, bahura n'ingemu kwa Ruganzu babagemuriye. Baricara, ubwo n'ibisumizi nyine baranywa. Bamaze gusinda havamo umwe ati kandi basha, burya Rusenge aturusha ubugabo. Abandi bati kuki? Ati kuko twabyirukanye na Ruganzu tukiri bato, akaduhaka, akaduha inka n'imisozi tugakira, none uwo yahaye inzoga gusa, mbese umugenzoga, akaba ari we wamwiyahuriye tugasigara. Ubwo bose batera hejuru bati koko Rusenge aturusha ubugabo. Nuko bamaze kubyinjizamo bajya inama y'uko babigenza. Bati nimwicemo amatsinda abiri, rimwe rihagarare hakurya hariya Ikigoma, irindi rigume hano Imuyange, maze tujye duhurira muri iki gikombe turwane, twicane dushire. Inama barayinoza, mbese bayinoza batyo. Banywa za nzoga ihuti-huti, zimaze gushira barambara bararwana. Bahageza hagati bagahagarara, itsinda rimaze gushogosha rikivanga n'irisigayemo benshi, bakongera bakikoranya bakarwana, rukambikana bityo bityo. Ku ndunduro abarimo Muvunyi n'umugaragu we Kamara, bamara abo bahangikanye, hasigara gusa icyo gice barimo. Nabwo bongera kwicamo ibindi bice bibiri. Nanone ikirimo Muvunyi na Kamara kimara ikindi, bongera kwicamo kabiri, birongera biba kwa kundi. Noneho hasigara Muvunyi na Kamara bombi basa. Muvunyi abwira Kamara atubungiye kwiyahura maze usonge, nurangiza utahe ujye kutubika. Ubwo Muvunyi ariyahura. Kamara abonye shebuja yiyahuye, amaze no kumusonga, yanga kugenda asize intumbi za bashebuja zandagaye aho, asanga harimo ububuga.
nuko kamara akoranya intumbi zose z'ibisumizi azihamba mu myobo y'inyaga yari muri icyo gikombe amaze kuzihamba nawe ariyahura amaze gusaba umwe mu bagaragu b'insigarizi kumusonga uwo mugaragu w'insigarizi nawe amaze gusonga kamara ariyahura ibisumizi bishira bityo Ruganzu abikora indorerezi zaje zigemuye Kuva ubwo rero uwo murimo w'ubutwari kamara yakoze umubyarira ishimwe ryamamara mu Rwanda babona umuntu wangiriye gukora ikintu bati nakireke siwe kamara ubwo baba bafatiye kuri kamara umugaragu wa muvunyi wahambye ibisumizi akabimarira mu myobo y'inyaga yarangiza nawe akiyica umugaragu we w'insigarira akamuhamba kuba kamara rero bivuga gusumbya abandi akamaro mu bushobozi bavuga kamara abo mu burengerazuba bwa Afurika bashobora gusoma kamara ariko mu Rwanda ni kamara kubera umumaro yagize ariko nanone si Kampala yi Kampala muri Uganda oya n'uwumva muravuze ngo siwe Kampala uzajya umukosora uvuga uti bavuga ngo siwe Kamara ntabwo ari Kampala cyangwa Kampala Kamara ni umurwa mukuru w'igihugu cy'abaturanyi cya Uganda mu majyaruguru y'u Rwanda mwakoze kubana nanjye kuri uyu muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko nimukore subscribe like share na comment bigere kuri benshi biyumvira icyanga cy'amagambo aba mu myandiko mubona kuri uyu muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko nabuta